ariko kuri uyu munsi ikibazo abantu bafite nuko tureba kubigaragara isinzira z'Imana zarasebamwe ndangije kumubwira gutya yambwiye amagambo akomeye burya ntago turi abacungo twigenge nta nubwo turi abacungo twiyobore mwana w'umukobwa agiye kumbwira arambwira ngo mba wambwiye nkubwire ihangana ngiye nkoresha ikinyarwanda akoresheje ntabwo ndabantu kare yarambwiye ngumva nkubwire wambwawe ngo icyakore cy'amahirwe ugeze ngo nuko nacyanjye wariye ndavuga mana niba umuntu ari ngiye kubana nawe ndagusaba ko mu gihe uhagazemo wirinde icyakwanduza umwambaro wawe w'agakiza nimvuga umwambaro w'agakiza ntago ari umwambaro ugaragarira amaso y'abantu ahubwo ni ukurinda ibyo kwera kwawe zaburi nshya turabasuhuje bakunze gusaraba amahoro y'imana nabane namwe ya yenitseri umupapa uturi imbere cyangwa se mwene data si umushyashya kuri zaburi ni umusangwa ariko ngo urugo rutakwise umushyitsi ntabwo aba ari urwawe aya ngo twibwire kugira ngo dutangire tuganire tuziranye yego murakoze amazina ni yayandi ni Munezero Obedi ntabwo ndi umushyitsi mwororwa nk'uko bivuze ahubwo ndi umusangwa yego murakoze kumpa ikaze ariko duherukana mbere umwaka utaratangira uyu nguyu turimo yego watangiye umwaka gute umwaka nawe utangiye neza ndashima imana sinarwaye ndabona ko biri kose yankunda kubwira abantu ngo iyo ntangiye umwaka ndi umukristo bishimisha kurenza ibindi byose kubera iki icyo kintu hari igihe byatangiye bitameze neza hari igihe byigeze gutangira bitameze neza mu buhamya bwatambutse mwarabyumvise ariko impamvu mbivuze burya ngewe gupfa k'umubiri simbyita gupfa ahubwo burya mbyita kubora ahubwo gupfa nyagupfa burya ni ugupfa mu bugingo ugapfa uhagaze ukagenda uriho ariko utariho ariko iyo ndi umukristo ngenda n'umwuka w'imana najya gukora icyaha umwuka w'imana akanyaha mbona ko aribwo ndi muzima muri njye bivuze ngo hari abatangira umwaka bapfuye mu buryo bw'umwuka cyane rwose hari n'abapfira mu gusoza umwaka cyane hari n'abapfira hagati ariko jyewe icyo shimira imana ni uko ndi muzima mu buryo bw'umubiri ndetse no mu buryo bw'umwuka katubaze twiragize imana tubone kuganiraho gato cyane kugira ngo tubone kutuganiriza tuvugeho gato ku kuntu hari abantu bapfira mu buryo bw'umwuka kandi bakicwa no gutanga nibyo wakita kwishimira ngo umwaka yego mana yacu duciye bugufi cyane amen turakuraritse ngo ubane natwe haleluya turabizi neza n'ubundi kubana natwe ariko tubikoreye kugira ngo utwuzure ibyo tugiye kuganira n'ibibi byacu ahubwo aba ari ikiganiro weho wageneye kugira ngo abana bawe abafite inyota n'inzara yo kumva ibyawe bahembuke kibe ikiganiro cyungura bagenzi kandi abo ari wo kururuka utunyuzemo ibyo ushaka ku bwoko bwawe bwumva niba ari imbuzi niba ari ihumure niba ari iby'iminsi n'ibihe ubitunyuzemo tukubere umuyoboro nk'uko tujya turirimba ngo mbe mugende uyu munsi turifuza kudukoresha iki kiganiro dukoreshwe nawe tuguhaye ikaze na karibu mu mitima yacu kandi n'abagiye kugikurikira ufungura amatwi y'imitima yabo wumva icyo ushaka kubabwira kuko namenye neza yuko hari igihe umuntu yumva ikintu akongera akacyumva ariko igihe umwuka wera akimuganirijeho acyumva bishyashya bitandukanye n'uko yajya akacyumva turakuraritse rero ngo umwuka wera agendane n'iki kiganiro mu izina rya Yesu Kristo amen twari tuvuze gatoya kukuntu hari abantu bapfa mu buryo bw'umwuka mu mpera z'umwaka no mu itangira ryayo bitwaje cyangwa se bitewe n'ibyo twakwita kwishimira umwaka hari umubyeyi ejo bundi yabwirije aravuga ngo hari abari kugurisha Yesu ngo
kama ngo Yesu ngo nawe urabibona ngo urabona ngo uramukobwa ngo turakundana ngo uramwe ngo turakundana ngo nawe urabibona ngo nago nari kuriya kujya muri ra muryango ngo niba ngo mvuge ngo bari nje bavuge ngo banzanire fanta akakora ibintu byinshi harabantu rero we yari kubifata arava ngo hari abantu bari kugurisha Yesu bitwaje two tuntu bashyize impamvu zawo yego ere mane shimwe ko watangiye mwako ukishijwe cyane kuko urumva ko hari ikindi gihe nyine byanze kandi hari nabo bya hari nabo bya hari nabo byabaye muri uyu mwaka muri uko kwambuka mwaka washize cyane abeshi turanaziranye ku rwange ruhande umu mama wena nubwo ntaramukurikira ariko urumva ko hari ikintu yashatse kuvuga abantu bagurisha Yesu ku bintu bidafatika ntugiye ngo buryo bari bo ahubwo satani muri iyi mise wari gukorana umwete kugira ngo abashe kwica ubugingo bwa beshi nyamara abantu basa naho bambaye fime bakagendera mu munyenga w'ibyanditswe no kutabasha kubisobanukirwa cyane ahubwo bakagendera mu kintu gisa naho keze muri iyi minsi cyitwa ubuhanuzi njya nkunda kubuvugaho no mu kigando twatambukije ubushize narakivuze bakagendera muri Imana iraguhaye visa modoka nyamara ntibite ku rugendo rw'iherezo ryabo ejo ndahantu mwivuga butumwe ndababwira nti ikintu kiri gutuma ingo zo muri iyi minsi zisenyuka ni niwe ndangarukitse kuri icyo kintu nuko abantu bamenye amakuru y'ukuntu ubukwe buzagenda nuko urugo rwabo ruzubakwa ariko nibamenya amakuru ari hagati y'urwo rugo amakuru ari hagati mu rugo mu itangira ry'ubuzima bw'urugo no mu isoza ryabo burya abisirayeli iyo baza kumenya amakuru kuva muri Egiputa kugira Kanani bakamenya ko bazatenda mu butayu ntabwo barageze yabana gusa yego ahubwo ikibazo hano cyavuye Mose yaraje ageze muri Isiraheli muri Egiputa arababwira ati nje gutwara abantu b'Imana bira bitangaza biraboneka nashatse gutindaho mwumvisha ibitangaza 10 Imana yakoreye muri Egiputa biraba ariko bo bumva ko bahagurutse nk'abantu bagiye direct nyamara nibamenya ngo tuzahura n'inyanja Imana izatujya imbere inkingi igice zatujya hagati ibyo byose nibagira gute ntibabimenye rero impamvu nari ntangiye mvuga ngo ndashima Imana ko ndi muzima nuko umwaka uri mu bintu cyangwa se impera z'umwaka ziri mu bintu bihitana ubuzima bw'abakristo beshi yego muri make ubugingo bwabo ubugingo bwabo noneho ntibigaragare no mu itorero barimo ahubwo bo bagapfa mu bugingo mu mutima kubera iki impamvu ya mbere ngiye bakorereza ibyaha babikorera hiherereye ntibyamenyekana ngo bijye ku karubanda hari mvuga iriho muri kuri iki gihe ngo nta foto nta cyabaye iyo mvugo rero niyo mpamvu mu itorero rimwe na rimwe usanga bavuga wenda nanga urugero ku itorero ryacu adupe ugasanga ukoze icyaha wenda kigiye ku karubanda bavuze bati tugwaye tugushyize inyuma y'itorero ariko buryo igihe nisimbukanye iki umutanyu ko munyarwanda avuze ngo isimbukanye umutanyu bavuga ko ari yazimaze ariko harimo abindani imbere bashize bapfuye ndaguha urugero ni ibintu byabaye kigena nagwa mu gatelefone ndayibura byabaye ku mudugudu wacu ku itoro ryacu mwarimu wacu biba ngombwa ko yitaba Imana yitaba Imana mu by'ukuri hari amakuru yajyaga avugwa twe tukagira ngo ni ibintu birahura bize muri iyi minsi ikintu kitwa icyubahiro kibanza imbere kurenza uko wabanza imbere agakeza cyangwa umuhamagaro biba ngombwa ko habaho ikintu gitunguranye cyo gupfa atunguranye ariko atunguranye mu buryo bukomeye twe dufite igiterane cyagombaga kumara iminsi ibiri ku itorero none icyo giterane hakaba hari harimo umugabo umwe witwa Gacabugufi nyiranga abeshi baramuzi yagombaga kuza ku itorero ryacu muri icyo giterane duhura n'ikibazo cy'uko uwo mugabo yari afite abagore babiri umwarimu ari mwarimu w'itorero akaba afite abagore babiri ariko itorero twebwe tutabizi urumva ni ikintu cyabaye
haza umuhanuzi waruvuye ku mudugudu cyangwa se ku itorero rimwe riri muri paruwasi yacu araza atubwira ati Imana irakubuye. Urabona abantu dufite ingeso yo kumenyera imvugo y'Imana. Imana ibi niho rivuga, ihora riririmba umunsi ku wundi, uvuga ibyo bintu Imana ibivuga ni ibiki? Ibivuze abanyamasengesho bagira gutinya cyane, ariko abandi tubifata nk'ibintu biri aho ngaho. Byaje gutungurana umuhanuzi atubwiye ngo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi uzabona ikimenyetso. Ntabwo yabivugiye muri icyo gitero, nubwo yari yaravuze mu masengesho, mu muteguro w'amasengesho twari turi gutegura yo kugira ngo umushyitsi naza iki giterane kizagende neza. Nyine amasengesho ategura igiterane, ategura igiterane. Noneho mwarimu reka azahamagare uwo mukozi w'Imana ca bugufi abenshi nyabura byose asigaye yibera za Uganda. Ndaramubwira ati ariko uzaba ufite rekomandasiyo babizi nyine ku itora batubaza ibyo bakurikiza. Ndaramubwira ati ariko kumbaza nk'aho tutazaterana bite ikijambo yamubwiye. Mu by'ukuri ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cumi uwo mwarimu wacu yari yaraye kuri wa mugore muto, urumva ngo yajyagayo akamwakiriza sikoro, akamwakiriza buri kimwe kigendanye nyine uwo iyo shoreke reka nyite ishoreke ntiyari izi ko afite umugore wa kabiri, umugore mukuru. N'umugore mukuru ntiyari azi ko afite undi mukewe. Imana niho natangariye, hari abantu bajya tujya gusengera mu butayu gahura n'umuntu ukanenze ko nzakavuga Imana ishimwe kubikanyukije, ugasanga ngewe na Thierry kubera ko dufitanye ibibazo byo mu buzima bwacu busanzwe turagiye tugeze mu butayu mfashe Thierry ndamukubise ngo ni Imana imukubise. Ese Thierry nawe nkubaze, nzi neza ko ugerageza gusenga utya muntu kuko ni Imana ibimukubise, njyewe Obedi musanze mu butayu turi gusengana, ngiye mu mwuka ntazi sinzi niba nawita umwuka mfashe inkoni kinshara ndaje nsanze Thierry ahari ndamukubise, utya muntu ni Imana imukubise, ni umwuka w'Imana umukubise, cyangwa ni wowe Thierry dufitanye ibibazo? Urumva dufitanye ibibazo ngiye n'ubundi natekereza ko ari wowe dufitanye. Urakoze cyane. Guhana kw'Imana gutandukanye n'uko abana b'abantu tuye tubitekereza. Ntabwo Imana ihana ngo ifate iriya nkoni yo mu ishyamba cyangwa ifate umugusha gusha ku bantu baragira barawuze ngo izi gukubite wowe ubwawe, kuko iyo ifite uburyo yihaniramo umuntu. Umwarimu yaragiye ajya kugurira umugore mukuri benzi, kandi twe turi mu giterane cy'iminsi ibiri, undi yagiye ku nshoreke kuri ya tariki ya mbere z'ukwa cumi. Birangije ikintu cyadutunguye, yagonzwe n'igare. Bimvuga ni ubuhamya benshi turabizi itoro ryacu. Yagonzwe n'igare, igare ramugonga ahita apfa direkite. Igare ari kuri moto, umunyegare amugonze ntacyo yabaye, umwana wa mugore yari ahetse ntacyo yabaye, aramugonga arapfa. Gushyingura byabaye ikibazo kugira ngo nihute. Urumva ubu yasoje umwaka nabi kubera ibyaha no kugira ngo Imana imuburire yange kumva. Gushyingura umugore muto aba arahageze, umukuru aba arahageze, umushumba wacu yari ahari, birabacanga. Sere yari afite umugore batura ati wo tuzi n'uriya, ubu tuzi n'uriya buri warasezeranye umugore kaza n'undi yari afite indige ziriya wa kabiri yari afite urere ku wa mbere ku rusengero, ku wa kabiri ku rusengero, ku wa gatatu kandi kumbi ntabwo ku rusengero tuzi gahunda z'itorero, ntabwo kuba wera ku wa mbere wibangiza icyumweru uba uri ku itorero. Umunsi wo gushyingura byabaye ikibazo gikomeye cyane, byatumye kugira ngo ashyingurwe byavuye kwa representante w'igare. Urumva bagiye kuzana umurambo bahabwira paruwase iti se niba tutaragaritse umuntu ari muzima tugiye guhagarika umurambo, bajya ku rurembo, rurembo ruhamagara hejuru ku cyicaro ati niba mutarageze muhagarika umuntu ari muzima. Ariko umushumba wacu umupasiteri dufite iyo buri torero rimwe yavuze ijambo rikomeye ngo yarose ngo abona twakoresheje ubukwe kuri iryo torero twambaye ubusa. Urumva icyo kintu kuko bajya gushyingura
amakuru rero araje akenye urumva bagiye gushyingura umukozi w'Imana umyitorero ntago twe tuzi biriyo twahumijwe no kubona bakuyemo ya mikenyero nyamba ntago arekeza umuntu ufite uhamya bameze gutyo ntago bari kwambara ya tugarutse ku kintu twe turiho urumva umuntu yari yarapfuye mbere yuko kurwa mu muti yaragendaga twe tukamubonamo cyacyubero cya kera ariko mu byukuri muri we nawe yarabizi ko ariho atariho icyo yarategereje ni iki yarategereje umwanzuro w'Imana uvuga ngo imbabazi ari amahirwe rero atabonwa na buri wese umuntu mwicaye akakubwira ngo nzihana ku munota wanyuma agarya amahirwe abona bose tsere rero tugarutse ngaho kugira ngo tudatinda kuvuga ngo umuntu ariho mu buryo bw'ubugingo burya niwe muntu babuzuye indaya impamvu ijya ku muhanda ikemera gukubitwa n'imbeho ikambara ubusa ikagenda hariya paka mu gituva saa mbiri z'ijoro kugeza saa cyenda za mugitondo cyangwa saa kumi n'imwe za mugitondo ikemera imbeho y'ijoro ryose ngira ngo urayizi akicwa n'imbeho nuko hari icyo abageze gute ashaka impamvu umukristo ajya mu butayu akajya gusenga Imana bagira ngo we akomeza umuntu muri we ubugingo bwe bukomeze bube buzima icyo nari nshatse kuvuga rero si ugusenga biduhesha kuba ubugingo bwacu bwaba buzima ngo dusenge amasengesho menshi cyane ahubwo twebwe uburyo dufitanye ubusabane communication n'Imana ese ndakora ibyo Imana ishaka ndafashe impfubyi ese na umuntu yambaye ubusa ndamwambitse ibyo bituma twebwe ubwacu nk'abakristo bituma dufata umwanzuro kumva ko turi bazima mu buryo bw'umwuka ariko uyu munsi ikibazo umukristo afite ni ugupfa namenye ko yanapfuye niho hahantu uzasanga ngo ibigugu mu matorero runaka umuntu atinze mu itorero akagana na tsera akavuga ati uzi umwuka wa kera atuzi Imana ya kera tukiri icyangugu agakiza akakiza mu Rwanda tumwuka warakoraga none se Imana yarahindutse iki ni cyo kibazo oya ntiyahindutse ahubwo ikibazo abantu bafite ni imyumvire y'ukumva ko niba Imana itavuze ati ndakunepaya itavuganye nawe niyumva ngo Imana ntiyavuze ngo ikoze ku cyo ejo Imana yansekeje yewe nari maze iminsi ndi mu rugo za Nyagatare Imana ikambwira ati ndashaka kujya i Kigali nkayereka impamvu Imana ndajya muri Kigali nta data nta mama nta kabiri sinzimukana ibintu ngo mbijyane i Kigali kubera impamvu izi n'izi reka nkorere n'ahandi ho ndi kubona ibiraka nyiha impamvu baje kuyiha impamvu tujya gusenga umusengesho w'iminsi ibiri ahantu mboye ndaza ndasanga banyibye inzu yanjye yose bayihejeje neza banyimuye kandi none umuntu anyimuye kugira ngo anyemeze afata ingufuri ahimanika aho nayimanikaga yarakinguye ntihishe ingufuri ahubwo yarinjiye aranywa ejo nihute naje hano muri Kigali njye ku wa gatanu mfite ibyo naje gukora nivire gukora mu nijo mpura n'umuntu aransoza ati bite ni byiza sashimwe ahimbazwa ntago umuzi ntago muziranye ntago umuzi yari umumama ari kwitambukira mu hantu harambwira ati reka ubwo nasona ufite nari mfite agakoresho nyine njyana mu kazi ngo nasona ufite ubure ngo uvanye ibikoresho mu kazi ngo wari ugiye gukora ntago ari Imana guhamagariye ati cyatumye uze nawe urakezeho ariko ko tsere nkubwiza ukuri nimaze iminsi ibintu byo kwiriza wapi ko ari ukuntu uhura n'Imana akavuga ati ngiye mpuye n'Imana koko tsere uri kugenda mu nzira uhuye n'umuntu ntumuzi nawe ntakuzi aragufasha arakumanutse wese kubera iki umugambi Imana igufiteho ari ijambo nazanye ayo ushaka kuza ko tuganiraho rivuga ngo hari inzira ikiri viyereje Imana igiye kuza kunyura ikugeraho itaracibwamo n'undi muntu uwo ari we wese hari abantu bakicara bakicara ngo Imana yarantaba ntikintabara Imana ntinzi Imana ntikivugara nanjye Imana byagenze bite ariko namenyesha abantu ko hari Imana hari inzira ikiri viyereje izigomba kunyuramiza gutabara umuntu wayo
ubu ni umukristo uri mu bihe byiza uri kubana n'Imana. Uwo muhanuzi yamanutse aramanuka arangije arambwira ati reka wowe ufite ukuri gutekereza birenze ku Imana yacu iyo irimo itekereza. Rero icyo nashatse kukubwira, twebwe abakristo nitujya turangiza umwaka turi bazima tujye dutanga ituro ry'ishimwe ry'uko turi bazima, yuko turi amahoro. Yego. Nko kuvuga ngo ntanze ituro ry'uko ntacitse ukuguru, ntacitse amaboko, Imana yamaye urubyaro, Imana yamaye mayi. Ujye urashima Imana ko isoje usoje umwaka uri umukristo. Icyo nicyo kingenze kurenza ibindi. Yego. Niyo mpamvu narimvuze ngo ndashima Imana ko ndinze yandinze nkaba ndi muzima mu buryo bw'umubiri, ariko akarusho nkaba ndi muzima mu buryo bw'umwuka. Imana ishimwe cyane. Imana iduhane umugisha. Reka rero dukomeze karibu n'ijambo ry'Imana, nyuma twaze kongera turiganireho. Ubundi Imana ikora uko ishaka. Ya, mbanje gushima Imana. Kurumva ko ntago ari twe twabigizemo uruhare ngo uvu Nyagatare. Oya, ntago ari mwebwe. Ni Imana rero. Ni Imana. Ari ijambo mu minsi yashize cyagiye twaganira ndavuga ngo ntabwo umugambi Imana uzayoba. Kandi icyo Imana ishaka ku muntu wayo igomba kugisohoza. Agataho mbanje gushimira Zaburishya ku nkunga ikomeje gutera abavugabutumwa kugira ngo ubutumwa bubashe kugera ku bantu bose, kandi mu by'ukuri harimo abungukiramo byinshi ndetse bishobora kuba byagufasha gukomeza urugendo. Zaburishya rero yaziye igihe Imana ijye ibaha umugisha kandi ikomeze kubagura muri byose. Rero burya umuntu nakwakira ntumusabire umugisha cyangwa umushimire, burya ububaye ingayi. Rero ngenda shimye mbikuye ku mutima buryo mukomeje kuzamura impano zacu. Twebwe si amafaranga dukorera, nta n'ibindi bihambaye dukorera, ahubwo turi mu muhamagaro kugira ngo unyungukire ibitekerezo, nanjye nkungukire ibitekerezo, ariko byose bidufasha kuzagera i Kanani turi amahoro. Reka tubanze dusome ijambo ry'Imana rero. Ahanini naryo ryanzanye kugira ngo turigendereho, dusanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli ibice byaho 22 umurongo waho wa 27. Ijambo ry'Imana ratubwiye ngo kutanduye uziyerekana nk'utanduye, ku kigoryi uziyerekana nk'ugoramye. Twongere dusome irindi jambo ry'Imana, ntabwo nshaka ko tuza gutinda cyane ku magambo. Ijambo ry'Imana turi busange muri Yesaya igice cyawo cya 55 umurongo wawo w'9. Ngo nk'uko ijuru risumba isi, niko inzira zanjye zisumba izanyu, nibyo nibwira bisumba ibyo mwibwira. Mwakire neza ijambo ry'Imana. N'aya magambo yonyine ashaka ko tuganira hari nayo nazaniye ku bantu bateze amatwi Zaburishya, igitangazamakuru kivuga butumwa ryagutse. Dusomye ijambo ry'Imana yatubwiye ngo ku muntu utanduye, Imana ya Isiraheli iziyerekana nk'itanduye. Mwene data uri gukurikirana iki kiganiro, nshuti y'umusaraba uri muri uru rugendo, nkuzaniye ijambo ry'ihumure rivuga ngo igihe uhagazemo ukuri bufata Imana niko iri bukwiyereke. Ndagusaba ko mu gihe uhagazemo uwirinde icyakwanduza umwambaro wawe w'agakiza. Nimvuga umwambaro w'agakiza ntabwo ari umwambaro ugaragarira amaso y'abantu, ahubwo ni ukurinda ibyo kwera kwawe, ukarinda n'icyo Imana yakuvuzeho. Kuko hari ukuntu Imana iduha isezerano ariko uwo umwana w'umuntu kuririnda bikakunanira. Ndagusaba kurinda isezerano ryawe, ukarinda n'icyo Imana yakuvuzeho kugira ngo hatagira iki cyanduza. Niyo mpamvu ngo ku muntu utanduye Imana iziyerekana nk'itanduye, ariko ku kigoryi iziyerekana nk'ugoramye. Imana ishatse kuvuga ikigoryi hano ni umuntu ufata ibintu by'Imana akabifata uko yishakiye, akabigira akamenyero, ukumva kubera kubitindamo, kubirambamo, agatangira kujya anatuka Imana. Hari umuntu twaganiraga nimugoroba wanjye nigeze kujya gusenga isengesho ryo gusezera Imana,
mu myaka ishize senga isengesho ryo gusezera Imana ariko umunsi nanye nabaye ikigoryi ndagiye nafata amasengesho umunsi umwe nari niboneye umwana w'umukobwa rwose dupanga ko tugomba kwishyingira tumaje kuyipanga yari afite amafaranga pe buriya satana mutega arimo dutega muri iyi minsi ni ikintu cyitwa amafaranga bakozi b'Imana bankurikiye bahanuzi bavuga butumwa mugerageza kutiyanisha ibyo kurya by'ibwami ahubwo umukuru umurimo we yabahamagaye kuko iyi ni message ikomeye Imana irimo itanga mu bantu b'Imana muri iyi minsi kuko umwuka wa Antikristo urimo urakora noneho kumugaragaro ntabwo kiri gukorera mu bwiru Satani yafashe ikitwa ko ari abakozi b'Imana cyangwa abakristo cyangwa se abahanuzi b'Imana navuga ngo sana n'uduteje umwuka w'ubukene kugira ngo tubashe kugwa imbere y'ibigirwamana by'amafaranga amafaranga ni meza kuyatunga ni byiza ariko burya uyu gutunga amafaranga ukijijwe ntako bisa mukobwa amaje kumbona nambwira ati rwose nagukunze ndumva twabana nange nari ndibere muri krize y'ubukene imwiteye ubwoba no gukodesha inzu byari byananiye hari ijambo riturangije njya gusenga Imana bango mana waravuze ngo n'ubu rubwenye nzakureka none nje kugusezera ntago nabambonye bimfitiye umumaro nimbona igihe kikwiye nzagaruka ndasenzira cicetse iranyihoreye ndatashye panga ko umukobwa tuzashyingira kuri bonane tuzabana kuri bonane umwana w'umukobwa aragiye aguza ibikoresho byose bibo arangije ari umwana w'ibutare nijoro ndyamye ndota nambaye imyenda myiza ndi kwambuka ahantu umugezi ariko nkumbona metsi baga iyo baga nari metse ngiye kubona mbona isaziye mu mugongo irashwanyaguritse mbona twaye twose tuguye muri y'amazi numva ijambo rirambwiye ngo kubyo nagusezeranyije ubiteshere agaciro ubwo uzongera kubigarura ryari sinabyitaho zirongera zigaruka bwa kabiri mbaza uwo muntu amubaza ngo none nkorikere irambwira ngo rekura iby'abandi kuko ibyo twaye ntago ari ibyawe seri bwakiye mu gitondo mbwira umwana w'umukobwa ndabubwira niye waruzi n'ikindi ni ya gahunda twe dufitanye yarangiye rumva yari amaje kubakinga ibintu byose yamaje kugura byose nk'umuntu yiteguye kuba yaba umugore ariko ugiye gushaka umukene ndangije kumubwira gutyo yambwiye amagambo akomeye burya ntago turi abacungo twigenge nta nubwo turi abacungo twiyobore umwana w'umukobwa agiye kumbwira arambwira ngo mba wambwaye nkubwire ihangana ngiye nkoresha ikinyarwanda yakoresheje ntabwo ndabantukanye yarambwiye ngo mva nkubwire wambwawe ngo wajya babona mugihe muzunguza imirizo mu mapantaro yagira ngo muri abagabo ngo kumbi muri imbwa ngo icyakore cy'amahirwe ugeze ngo nuko ntacyange wariye ndavuga mana ni muntu nari ngiye kubana nawe namuteze amatwi tsere yaransomeye aransomera aranuka arangije arambwira ngo cyakora ngo guhera uyu munsi ngo umaye isomo ryo kutazongera gukunda imbwa z'abarokore mu by'ukuri ni uko ari umugambi Imana yari imfiteho ngomba kuzasohoza igihe runaka icyo gihe iyo ntaza kujya reka mvuge ngo gusenga wenda Imana imbone icyo gihe yambonye nk'ikigoryi kuko impamvu yambonye nk'ikigoryi nuko yabonaga ibyo yambwiye byose mbitesheje agaciro kuri finali kandi igihe cyo kunsohoreza isezerano wenda cyari kigeze ariko biba ngombwa kunisubiza hehe inyuma yaransomeye amaje kunsomera namuganiriga ntago ntunguwe n'ibyo umbwiye ahubwo ntunguwe n'uwo nari ngiye kubana nawe uwo ari we yafashe igihe cyo gufata amasengesho y'iminsi itatu yo gusenga kugira ngo imbabazi z'Imana zongere kungarukaho ibaza none ngiye gusenga nasenze y'umwe nshaka kuva mu byizera ariko ngiye gusenga yitatu kugira ngo ngire gute ngaruke nakire imbabazi z'Imana niyo mpamvu rero Imana hano yirandetse ari kwiza kunsanga burya kugenda udafite umwuka wera muri wowe tseri ni ikibazo gikomeye ku mukristo burya twakabaye dusengera amafaranga ni byiza tugasengera ibyo kurya tugasengera buri kimwe ariko ikingenzi twakabaye dusengera ni cy'umwuka wera burya ufite umwuka wera uba ufite byose ni umuyobora iyo ufite umwuka wera uba ufite Kristo iyo ufite umwuka wera uba ufite Imana kandi ibyo bintu iyo bifite wera imbuto mu gihe icyo ari cyo cyose ukagirwa icyizere n'umuntu uwo ari we wese ariko uzi kuba uri umukristo
Munaka kugatekera ibihumbi ijana ubishyirira umuntu wagenda wagera aho bijyana ukagera nk'icumi ryamaje kuvaho. Iki gihe ubamaje gutakaza muri wowe, ariko iyo ufite umwuka wera muri wowe. Iyo ufite umwuka wera muri wowe, ntashobora gutuma ukuraho n'igiceri cy'ijana. Kuko uhindishwa umushyitsi n'ibyo ugiye kugira gute gukora. Rero impamvu nari mvuze ngo hari inzira ikiri vierge Imana igiye gucamo, nuko Imana nayo ubwayo yibwiriye Yesaya ngo abwire Abisirayeli ngo ibyo bibwira si byo yibwira ngo kandi inzira zayo. Aka kanya twebwe tuvugana, inzira z'Imana zirenga igihumbi. Muri iyi minsi ari ukuntu ugendana n'umuntu nk'ubu ngenda Tseri tukatura inshuti turi kugendana mu nzira, ejo nkabona Tseri yateye imbere, nkabona ku muvuduko w'ubukire burenze ubwanjye, kandi nyamara tusengana ubutayu, turaririmbana, turagendana, cyangwa se turakora n'akazi kamwe. Nkashaka kugira ngo mprove ku mugisha wa Tseri, kandi bitari bukundi. Ahubwo sindi gushaka gutegereza isaha y'Imana no gutegereza igihe cy'Imana, ahubwo nimo ndashaka kugira ngo nirukanke ku muvuduko nk'uwo Tseri ageze gute, ariko nabwirwa n'iki niba Tseri ageze mu gihe cye? Nabwirwa n'iki niba nzakira ngeze mu myaka 45? Kubera iki ndi gushaka umuvuduko w'ubukire cyane, nibwo bugiye kuntera kugwa. Kuntera kugwa nta kundi. Ni hahandi nzagenda ahantu runaka, nahura n'uhuje n'irari ryanjye. Faza hari gushoka mu busambanyi, hari ukuhura n'umujyana mu bubaka akagugura akakwereka ko kwica umuntu mukamwambura amafaranga ibyo bizatuma ukira, kugira ngo Tseri atagira gute atagusiga. Ariko iyo ufite umwuka wera muri wowe, urarindira ukarya ibihiye. Ariko iyo iriye ibidahiye ni hahandi bigira gute bikutsa. Ariko kuri uyu munsi ikibazo abantu bafite ni uko tureba ku bigaragara. Ese inzira z'Imana zarasibamwe? Kuko impamvu nazanye iri ijambo rivuga ngo hari inzira ikiri vierge, Tseri hari abantu mugendana mu nzira, noneho wasigara inyuma we narakana ku bwose bagasiga bayineyemo cyangwa bagasiga bayanduje kugira ngo Tseri ataza kugira gute kuyicamo. Hahandi we bari kukunyuza hashobora kuba hari iteme ritambukiranye, hahandi bari kukunyuza hashobora kuba hari imibiri bwanduza inkweto yawe, bo bagasigara bageze gute bayisebye. Ariko iyo uri umuntu w'Imana, Imana ikabigukunda, Imana ikabigushyigikira, igucira indi nzira ugomba gucamo iriviyereje. Ahubwo ba bantu bakajya kubona bakabona ubatanze kugera iyo bagomba kugira gute kugera. Niyo mpamvu nabwiraga umuntu wese uri mu mubabaro, ubabaye, ufite agahinda, cyangwa se ubashe kumva ubutumwa, namubwiye ngo hari inzira ikiri viyereje Imana igiye gucamiza kumutabara. Si iyo yaharure na nyirarume, si iyo yaharure na se wabo, ahubwo icyo musaba ni uko atahanga amaso ku mwana w'umuntu, ahubwo agahanga amaso ku Uwiteka. Buri Imana nayo ikazi igakora icyo yateguye. Buriya hari ikintu maze iminsi mbwira abantu kivuga ngo Imana ntiyakora ikosa n'iri na rimwe ku mugambi gufiteho. N'iri na rimwe ku mugambi gufiteho. Umuntu ashobora kuza we agakora, agashaka kuyobya umugambi Imana ifite kuri wowe. Ariko Imana yo kabone nubwo wagenda ugasayisha, ntabwo ishobora gukora ikosa ku mugambi ifite ku muntu. Yisohoza umugambi wayo, icyakora cyo udakiranutse neza wa mugambi ntiwawuramiramo. Niyo mpamvu uzasanga bamwe mu bantu bakoreye Imana baraguye, ariko baragiriwe barabanje kugirwa neza. Hari umuntu tumaze mbese tuganira bavuga ngo Imana iragucunga ikakugegena, yati umuntu utaracungwa n'Imana ataba atarabona. Niyo mpamvu rero uyu munsi wa none tuvugana. Hashimwe Kristo we wemeye kwitanga kugira ngo izo nzira Imana iducira zibashe gutambuka neza. Hashimwe Kristo wemeye gutanga amaraso ye ku musaraba kugira ngo umugambi w'Imana usohore kuri twebwe. Kuko njya nkunda kubwira abantu ngo iyo Kristo ataza kwitanga, ese twari kuba turi abantu bameze bate twebwe abanyamahanga? Ariko niba twaragiriwe ubuntu bwo kugira ngo Imana yacu ikomeze iteze imbere mubiri mu ntambwe, iteze ibirenge byacu intambwe, ikazaniye Zaburi nshya kugira ngo ubutumwa bw'Imana bwamamare, nta kintu na kimwe tuzireguza. Ntacyo
cyo tugomba twakwiregoje twakuzama ngo ntabwo twumvisha imana twumvishe twakuriye mu miryango ikorera ibigirwamana none ukuri kwaraje udakurikira zaburishya uzakurikira radio uzakurikira bo mu muhanda ndakurikira bo mu muhanda ariko icyo nashaka kukubwira mwende tata mushiki wanjye ukurikije ijambo hari inzira ikirivirije imana yacu ije gucamo kuyangize gutabara ni ikintu kerekeye uyangana ngiye kukubaza mu kibazo abadukurikiye bacyumve tere kubera iki umuntu w'Imana ajya gusenga Imana ikamubwira ibintu ariko yajya no mu bapfumu avuye mu byizerwa yagera no mu bapfumu Imana ngako abapfumu bakamubwira ibihuye n'ibyo Imana yaba yaramubwiye cyangwa se Imana ikemerera abakonikoni n'abapfumu kujya mu bwiru bwayo bakinjirayo kabemera bakinjirayo bakajya gukura ibiri mu bwiru bwayo urambwira uko byumva njyewe wenda ndakubwira uko myumva kuko sindajya mu muri abyo bintu wapfumu n'ibiki ntabwo ari n'ibintu nizera bari yego ariko nkurikije nka bimwe mu byegeranye bibiliya yagitanga cyangwa se mu nyine mu byanditswe byera yego hari nk'umunsi Sauli yagiye kuraguza yego muramunakoresha imbaraga mbi ariko abwirwa n'ubundi ibyari kuba yego ntekereza ko rimwe na rimwe ibyo Imana ivuga abademoni babare hafi babyumva ku buryo kubikugara byoroshye yego ariko ni igihe Imana ibikorera kugira ngo ikwereke ko ntaho idafite imbaraga Imana igwe umugisha no kuvuga kuri iryo jambo rya Sauli kuko niryo nshaka ko dusomeho maze iminsi ndi kurwana n'ibyo bintu cyane cyane ari ikintu kitwa ngo ni imyuka y'abarangi yateye ambwiye ko muri kara gace kwibanye cyane rero tujye kwifashisha ibyanditswe nigushaka ko uko mwuka dufashe kubisobanukirwa iyo ndi kubwiriza nkunze kubwira abantu ngo burya mu materaniro cyangwa se aho tuvuga ubutumwa haba harimo ibyiciro bigeze nko kuri bitatu cyangwa bine icyiciro cya mbere ni uko ibyo ugiye kubwiriza haba ari ababikurusha abo ngabo niyo uri kubwiriza hari igihe bakubwira ati tukunyujijemo ijisho nubwo wenda atatobora ngo bikubwire uwa kabiri ni wa muntu uba bidafasheho nta n'icyo binamubwiye uba waje mu itorero nk'indorerezo uwa gatatu ni wa muntu uba uvuga ibintu akabyumva akabikurura akumva n'umumaro bifite akumva n'impinduka zije muri we rero abo bantu ndabizi ko bazankurikira cyangwa se banankurikiye ariko uko umwuka dufashanye gusobanura iby'iri jambo kadusome mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice bya 28 murongo wa gatatu paji ya 287 igitabo cya mbere cya Samweli ibice bya 28 murongo waho wa gatatu dusomere ari bwihangane wenda bazakurikira iri jambo wenengereza ku murongo wa 12 igitabo cya mbere cya Samweli murongo waho ibice 28 murongo waho wa gatatu ugeze ku murongo waho wa 12 umutwe w'amagambo uravuga ngo Sawuli ajya gushikisha ariko Samweli yari yarapfuye Abisirayeli bose baramuririra bahumba mu mudugudu we Irama kandi Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'umwuka n'imyuka mibi n'abashitsi muri icyo gihugu uretse gatoya hano murumva ko Sawuli yari umwami iki ni icya mbere
cyakabiri ari umwami w'imitswe na Samweli, cyagatatu Imana yarabwiye Abisirayeli ngo nimwitoranyirize, mwitoranyirize ugomba kubabera iki umwami. Ijambo ratubwiye ngo Samweli yarapfuye. Ubundi Bibiliya ivuga ko Samweli ari mu muhanuzi wa hano yariho, ariko agahano yarageze gute yaranapfuye. Ngo gukomeza tugende ku murongo wa kane. Bucya Abafilisitiya baraterana, baraza bagerereza Shunemu. Sawuli nawe ateranya Abisirayeli bose bagerereza Gilibowa. Sawuli arabutswe ingabo z'Abafilisitiya aratinya, umutima we urakuka cyane. Sawuli aherako agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba n'uru nzozi, haba na Urimu, haba n'abahanuzi. Sawuli aherako abwira abagaragu bati, nimushakire umushitsikazi nye kumushikisha. Abagaragu be baramusubiza bati, hariho umushitsikazi kuri Endore. Nuko Sawuli ariyoberanya, yambara imyambaro, ajyana n'abagabo babiri bajya kuri uwo mushitsi kazi nijoro. Maze Sawuli aramubwira ati, ndakwinginze nshikishiriza umwuka uguhanzeho unzurire uwo nkubwira. Uwo mugore aramusubiza ati, mbese ntuzi icyo Sawuli yakoze? Uko yarimbuye abahanzweho n'imyuka mibi n'abashitsi akabaca mu gihugu, ni iki gitumye utega ubugingo bwanjye umutego kugira ngo unyicishe? Sawuli amurahira Uwiteka ati, nkurahiye Uwiteka uhoraho, icyo cyo ntuzagihanirwa. Uwo mugore aramubwira ati, nkuzurire nde? Nawe ati, nzurira Samweli. Ariko uwo mugore abonye Samweli atera hejuru n'ijwi rirenga, abaza Sawuli ati, umbeshyeye iki kandi ari wowe Sawuli? N'ayo magambo ushaka ko tuganiraho, wenda turaza kuyavugaho gake cyane kugira ngo ikiganiro cyacu kitazarambira abagikurikiye. Urumva uyu Sawuli umugereranye nanjye nawe n'undi uri gusenga muri iyi minsi Imana igaceceka. Tubyemeranyeho? Tujye dusenga ariko Imana igaceceka. Sawuli yatewe n'abanzi be b'igihugu cye, biba ngombwa ko ajya kugisha Imana inama, ariko kubera ko Imana yaramuciye ku ngoma arangira, biba ngombwa ko avuga ngo Imana niba yaracecetse. Kandi dufite abakristo bameze gutyo, aribo babane nkubwira ngo barapfuye. Yego. Buriya Sawuli yari yarapfuye. Yari yarapfuye mu myaka ibiri niho yari ari muzima ageze ku ngoma. Indi yose yamaze ku ngoma yari yarapfuye. Buriya dufite n'abakristo bapfuye gutyo, baheruka kuba bazima bakibatizwa, cyangwa se baheruka kuba bazima mu myaka icumi yahise, indi bamaze mu itorero barapfuye. Sawuli mu bupfu bwe yitabaje Imana, Imana iramureka. Nta manuzi ari mu gihugu ngo aramusanga, abari barimo bose baracecetse kubera ko nta kimana yari igeze gute ibabwira. Sawuli arangije ngo ajya gushikisha, agezeyo agenda yiyoberanyije. Si ko dufite abakristo bagenda biyoberanyije kugira ngo batabavumbura? Akagenda nta Bibiliya ntaki, akagenda yambaye nk'abandi bose kugira ngo agende nyine ajye kumenya n'amakuru ariyo ngiyo, kandi akaza kukimura akajya ku rusengero akamera nk'uwo muntu ubwiraga. Sawuli uyu njya mufataho ikigisho gikomeye cyane
cyo gutuma ntanamuka ngo mugezerwa ngo nkuri by'Imana ishaka kurenza uko nakuri by'umwana w'umuntu ageze gute ashaka. Sauli yakoze ikintu gikomeye ndetse cyari cyiza cyagombaga Imana yagombaga no gushima cyo gufata abapfumu n'abashitsikazi bose akabica akabakora mu gihugu cye byasaga nk'ari umwanda. Ariko burya Imana irangije ifatura mupfumu era mupfumukazi kuko yari ziki zamukoresha no kugira ngo ibone nde Sauli kugira ngo niba arabyita nko gushaka impamvu zo kugira ngo ibone ko Sauli imurimbure kandi atubere ikigisho. Sauli ngo mupfumu iragende ngo ajye hakurya igarugara hafi yaho uwo mupfumu yagombaga hakurya yaho Sauli atazi hari mu gihugu. Ariko burya dufite abantu basese hari umuntu wari urasesemenye ko hari umupfumu hari umushyitsikazi wasigaye araza agira Sauli inama amubwira ati ariko burya nubwo abashyitsikazi n'abapfumu babishe muri iki gihugu hari umupfumu umwe wasigaye. Burya hari abantu basigaye mu buzima bwacu tuba cyangwa se hari ibintu tuba twararimbuye mu buzima bwacu byose twarabirimbuye ariko harasigaye ikintu kimwe kigomba kuzatubuza ubugingo tutabaye maso. Sauli agezeyo ngo agende yiyoberanyije warangije amubwira ati babaranda kwinginze ndashaka ko nshikira umuntu. Ikosa Samweli yakoze Sauli yakoze hari ijambo yabwiye umupfumu abantu atajya bitaho yabwiye nkurahiye Uwiteka sindi bukwice urumva icyo kintu arahiriye iki Uwiteka kandi amurahiye ku mupfumu kandi ni ibinazi neza ko bidabangikanwa n'iki n'Imana. Hari indahiro abantu bari kurahira cyangwa se abakristo bari kurahira ari cyo kintu kizanadukoraho mu mizi kuko niba ijambo ry'Imana rivuga ngo yego yacu ibe yego uyibe uye ugiye kubwira umunyamaha cyangwa se umupfumu ngo nkurahiye Uwiteka nunterere inzozi zigafata nzagushimira. Ese ubwo Uwiteka aracyari mu Uwiteka muri wowe wamajije kumwimura ugashyiramo ibindi bintu twikomereza. Arangije ngabwira uwo mupfumu ati nshikira Samweli. Urumva ukuntu Sauli yari amaze guhangwamo n'imyuka mibi yari amaze kumutahamo aramubwira ngo nshikira Samweli. Yirengagiza ko Samweli yahoze ari umutambyi w'Imana, yirengagiza ko Samweli yahoze ari umuhanuzi, yirengagiza ko Samweli yari wamwimitse ko afitanye ubusabane n'iki n'Imana. Umupfumu ngo amaze kubikora abwira Samweli abwira Sauli amaze kubona ko nyine ari Samweli uhagurutse umupfumu yese agira iyerekwa abaza Sauli ngo Sauli kuki wambeye ndetse ngo ubonye iki ngo mbonye umuntu wambaye imyenda y'imyeru icyitonero. Ntabwo uyu Samweli yaje avugisha umupfumu yaje abwira Sauli ngo ni iki gitumye unkubaganira urumva iryo jambo ni iki gitumye ntiyaje amutonganya wa mupfumu avuga ngo wa mupfumu we yaraje amubwira ngo ni iki gitumye unkubaganira uyobeye ko ingoma Uwiteka yaguciyeho akayiha umuturanyi wawe. Numva icyo kintu aho mpita asubiza ubwenge inyuma nkibaza ngo ni ukubera iki Imana yemereye uwo mukonikoni n'uwo mupfumu kwinjira mu bwiru bw'Imana abantu bitonera ubuhanuzi buriho muri iyi minsi kubera iki umuntu ngo Imana yambwiye ngo gutya na gutya na gutya ngo ntagiye gusenga ngo mbona n'umuntu w'Imana urabwirwa n'iki niba kuko umuntu wavuganye nawe ari umuntu w'Imana kuko iyi mpamvu ya mbere tuye kuganira nk'ubu uri umusore ndakubajije ngo uretse ni ngo uri umusore uri umugabo ndi umusore uzasanga umwuka uhari niba ari byo bifasha abantu simbizi ngo none ubyaye abana bangahe batanu umugore we mumaranye kingana iki imyaka icumi Imana irinze umwana wawe wa bucura gupfa iki kintu urumva ni umwuka maze iminsi mbwira abantu ngo batewe n'umwuka wo kuneka amakuru yose ntiyari akenewe ugusanga kugatako kandi abakristo bakagwamo niba ari Imana igutumye serewe Imana yarebwa ko yitwa sere yakwibwa kuvuka mu bana batanu yakwibwa kuvuga ko hari runaka none ndakubariza icyo ayo makuru ngewe maze iminsi mbwira abantu ngo umwuka w'umaneko wabinjiyemo si nkushaka ku buzima bwanjye niba ndi umukristo nkavuga ngo Mana ntegereje icyo uvugana nanjye isi Imana katari telekomande ivuga mu gihe ishakiye yavuga yitwa Imana itavuga yitwa iki yitwa Imana. Niyo mpamvu rero Sauli
iyaza kuguma mu rugo akinginga Imana agaceceka akavuga ngo niringiye wowe sindi butere utangira inama z'icyo ugomba gukora. Buriya Sawuli hari Imana ari kumubabara, ariko kubera ko Imana ashaka kugira ngo yerekane ko nizo mbaraga zihari kandi zikora, yabinyujije muri uwo mukoniko, muri uwo mukonikoni. Icyo ushatse kuvuga ni iki rero? Mbwira umuntu uteze Zaburi nshya amatwi, nanjye akanega amatwi, ndakwinginga, jya mu cyumba cyawe wiherere usenge Imana, uhamagara Imana yikuza izina n'imiryamire yawe, izina n'imibyukire yawe, nkuko yabwiye Yesaya ngo nakumenye utarabura usoro umuntu ya mama wawe, nkugira kuba umuhanuzi w'amahanga yose. Ndakubwiza ukuri, zajya usubiza icyifuzo cyawe mbere yuko uvuga ngo ujyanye n'umuntu gusenga. Jya nkunda kubivuga mu biganiro byose ntambutsa, nshuti mwene data, si byiza ko ugira umuhanuzi Imana ngo kuko uri wa hantu uzasanga yabaye umukonikoni. Iyo Sawuli aza kwizera Imana kubaha Imana, ntabwo aba yaragiye gushikisha, ariko kubera ko yaramaje gutakaza ibyiringiro muri we yagiye gushikisha. Ni hahandi uzagara n'umuntu ugasanga arakubwiye ngo ndeberayo, uramureberayo ibiki? Iki ni ikibazo abantu bafite muri iyi minsi. Reka cumbike, ntago nashaka kuvuga amagambo menshi, ariko nshaka kukubwira ngo igihe turimo, iminsi turimo, ntago ari iminsi, ni iminsi yo kumenya wowe ubwawe ku giti cyawe, ni iminsi yo gukurikirana umuhamagaro wawe, ni iminsi yo gutegereza inzira Imana igomba kugucira. Nkuko natangiye nkubwira ngo ari inzira ikiri verije, Imana ije kugucira, ije kunyuramo, ije kugusura, cyangwa ije kukuzanira ibigukwiye, ibirenze ibyo. Yesu aduha umugisha. Imana iguhe umugisha. Mu gusoza, sengera abantu bakurikira ijambo, kandi nk'uko havuzwe ibice bitandukanye, buri wese icyo yiyumvishamo asabe Imana imbabazi. Yego. Niba yatsinzwe. Yego. Tusenge. Ushobora kuba wumvishije ubutumwa, ushaka kwakira Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, kandi mu by'ukuri ukaba wumva ko bifite umumaro, ugomba gusanga itorero rikwegereye, ukagenda ukakira Yesu umwami n'umukiza. Mu by'ukuri ijuru ntabwo ryagenewe umuntu wo kwa runaka, nta nubwo ryagenewe umwana wo kwa runaka, ahubwo ijuru ni iryanye nawe. Ushobora kuba wankenera tukagana ku bintu bijyanye n'ijambo ry'Imana, cyangwa se ukeneye no kumugura, ngewe ibyo ndabikunda, cyangwa se hari izindi nyuganizi wampa, afite telefone nabwo wayinshakiraho. Ni 0783 593 55. 0783 593 55. Tugakomezanya umurimo w'Imana, kuko twarahamagawe twese, warahamagawe nanjye ndahamagarwa, kandi tuzakomeza dukorane umurimo w'Imana. Shalom, shalom. Komenti zanyu nyanze soma, nari nibagiye gushimira abantu, bihangane. Ndashimira abantu ku kiganiro cyatambutse, nakurikiye komenti zanyu nsanga mu by'ukuri mwarafashijwe n'ubu butumwa bukomeze bubafashe, kandi mujye mukomeza mukurikiriza burishya. Hari ikindi kiganiro ndimo ndategura mu buhamya bwanjye nasa naho nasigaje, nabwo mu minsi iri imbere nk'uko Imana nadushoboza tuzabutambutsa. Mureke dusenge Imana, dusengere umuntu wese wumva iri jambo rimufashije, kandi wumva ageze impinduka muri we, kandi wumva yiteguye kwakira inzira y'Imana ikirevereje Imana ije kumuciramo. Amen. Imana turagushimye, uri Imana nziza, uri Data twese mwiza, ushoboye byose kandi ntakibasha kuruguha imigambi yawe. Dusengiye iki kiganiro tugiriye hano kuri iri tangazamakuru rya Zaburi nshya, mwami w'abami, iki ni iki tangazamakuru kivuga butumwa ryagutse, komeza ucyagurira imbaga nk'uko wazaguriye Yabese, kandi tugirirwe nawe neza, ubuntu bwawe n'imbabazi byawe aba ari byo bikomeza kugaruka mu mitima yacu. Umuntu wese ubashe kwakira ijambo ry'Imana, reka umusange umuganirize, mu by'ukuri ijambo ribi ryo rwazwa nawe, kandi umuntu wese uri burikurikire rizagira icyo rimwunguraho. Ariko icyo ngusabye, wuzuza umwuka wera abantu bawe,
kandi izi nzira zikirivereje ugiye gucamo za gutwengera abantu bawe komezo zinyuremo kugira ngo ubwoko bwawe cyangwa se ababirimo neza bakomeze bagirwe nawe neza amaraso yawe n'ubuntu bwawe urukundo rwawe no gukomera kwawe aba ari byo bikomeza kuganza ngaho urakoze rero Yesu ko na jambo ryari ryarimanukira ubusa urakoze ko nta kintu cyawe na kimwe kijya gitambuka ngo gitambukire ubusa ahubwo ibyo ushaka n'ibyo ushima reka bari byo bikomeza kuba mu mitima yacu ibyo tubigusaba bitwizeye mu izina rya Data twese iry'umwana umwuka wera amen.